Hi guys, mumeze neza? Welcome to my YouTube channel, Jane Actress. Mbibutse ko mugomba gukora share, like, subscribe, kandi ndabashimira aho mungejeje. Man, dufite 30,000. Thank you so much. Twatangiriye hafi nyine, twatangiriye hasi muri make, tugeze kure. Ibaze guhera kuri zero subscribers kugeza ku 30,000. Murakoze cyane, abakunzi banjye, abakunzi ba Nadia. Thank you so much. Guess who I have here? Ni Nadia, mwese muramuzi muri ukuntu yiriye. Umukobwa wanjye yaririye ku rwego rwo hejuru. Rero uyu munsi navuze, reka tumuganirize. Ese ubundi umuntu amumenye, ubundi amazina ye yitwa nde? Akora iki? Anabagira inama, aduhe ibitekerezo, twese twungurana ibitekerezo, mugira n'ukuntu nyine mutangamo ibitekerezo. Inama zanyu ziba zikenewe, ndetse na comment turazisoma. Uraho neza, Nadia? Muraho neza. Amakuru? Ni meza. Ko ufite isoni se? Ziranyishe. Kubera iki? Ntabwo mbizi. Mu ejo bigira isoni, Nadia, kandi dore ukuntu twabuze, ukuntu bubuze ubwicariro we. Okay, kanifate neza noneho. Ifate neza ngo no kwa daddy. Yego. None se amakuru yawe? Amakuru yanjye ni meza. Nadia, ibwira abafana bawe amazina yawe. Yeah, so abafana banjye ndabasuhuza, munyereka urukundo mba narubonye, nanjye ndabakunda cyane. So rero njye amazina yanjye nitwa Abayisenga Nadia. Abayisenga Nadia. Nadia, Abayisenga Nadia afite imyaka ingahe? Mfite imyaka 18. 18, murumva ko akiri mutoya. Rero Nadia, ugira chéri? Ugira chéri? Ntabwo ndamubona. Imana, ubaze chéri nabona iki kiganiro ukaba umwihakanye. Oya, kubera ko ntabwo nyine abamvugisha bo sinababura, ariko uw'Imana yaneganyirije we ntabwo ndamubona. Ubwo ni umutware, uracyari na mutoya kuba wanashaka da. None se Nadia, uturuka hehe? Njye nturuka iwacu ni mu karere ka Ngoma, umurenge wa Zaza, ni Ikibungo. Ikibungo mu barozi. Ese Nadia, iyo mvuze ngo mu barozi, ntabwo babara? Ntabwo mbabara. Kubera iki utababara? Kubera ko rero urabizi, n'ubwo burozi bavuga, abantu baravuga ngo Ikibungo ngo bagendera ku butaro. Wallahi nta n'ubwo ubwo butaro bubaho. Ariko ushobora kuba akabundi urakoze ko kunsubiza aho ngaho utabeshye. Ubundi udutaro Ikibungo tubayo? Njyewe nyine urumva twebwe nyine kavukire yanjye ni ahantu bavuga yuko banagendera ku butaro, ariko ku gataro sindaka. Nturakabona neza, nubwo banaroga byibuze? Kuroga aho bararoga nk'uko n'ahandi baroga. Nta birenze. Ntabye. Noneho rero ndagira ngo mbwire abantu mwaba mufite ubwoba, murirwa muvuga ngo Ikibungo ngo hararoga, ntabwo baroga. Ni nk'ibisanzwe, ni nk'uko no mu mujyi baroga. Yego. Sibyo rata? None se Nadia, ubundi watangiye gukora akazi ko mu rugo ryari? Natangiye gukora akazi ko mu rugo 2022. 2022, 2023, 2023, 2023, ubwo bimazemo imyaka 3. None se kuki, ni ikihe kintu cyatumye ujya mu gukora akazi ko mu rugo? Yeah, nyine njye narize ngarukira mu wa gatandatu, mbona ubushobozi mama ntiyabubona, ndavuga ati kanjye nyine i Kigali, kanshore njye i Kigali. Kanshore njye i Kigali. Yego. Yego. Uba wumva muri ubu buzima, bitewe n'ahantu henshi wakoze, ukuntu bagiye bagufata, ubundi abakozi bo mu rugo, nk'ubu nanjye uretse ko nyine nk'abakozi bo mu rugo imbogamizi ndazizi, ariko ndagira ngo nawe udusangize, kuko nanjye role nyinshi nyina, abakunzi banjye barabizi neza ko akenshi banyinisha role zo mu rugo, ndetse nkisanisha n'abakozi mu rugo. Imbogamizi nyinshi muhura nazo ni izihe? Yose hari igihe umumabuja yajya agufata nabi. Nyine hari ukuntu abamabuja nabo nyine baza bisitaza. Kwisitaza mvuze ni ukwiyenza. Hari ukuntu uba washoje akazi, wenda uryamye, bakaza ngo byuka ngo ukore ibi ngibi. Nabyo nyine ntabwo ari byiza ku muntu ugukorera, ahubwo n'umuntu ugukorera ugomba kumwubaha, kuko ntabwo uzi ibintu yagushyirira mu biryo, niba uteka, niba utegura ku meza, niba ugusasira, niba ukoropa, ntuzi nyine ibintu yawe. Ni nawe ukurerera umwana. Niba ukurerera umwana, ugomba kumufata neza rero. So hi guys, rero aho ngaho n'abakozi mujye mumenya yuko twaje gukorera amafaranga kandi tuyashaka. Ntabwo mabuja wawe nimba agututse, ihangane, wirakara, musaba imbabazi ku makosa wakoze. Yego. Wirakara ngo ubyimbye agahanga, kuko aba aguhembaye nawe ayabona yayavunikiye. Yego, urakoze cyane. None se Nadia, nagira ngo nkubaze, ese muri make ni ikihe kintu watubwira, imbogamizi zindi zijyanye no kuba wenda wakora nko mu rugo ukarera umwana, ni umwana nyine wo mu mabuja wawe? Ese ni gute ubundi kugira ngo ukunde umwana wo mu mabuja wawe, biba byatewe n'iki kugira ngo wiyumvemo umwana? Kuko ndabizi abenshi baravuga ngo okay, reka ndeke kubikuvugira, kuko nanjye ibintu by'abakozi ndabizi. Niwe dushaka, turi kumwe niwe mutumirwa dufite uyu munsi. Kugira ngo ukunde umwana w'ahantu ukora, ubundi biterwa n'iki? No kugira ngo wange umwana w'ahantu ukora biterwa n'iki? Murakoze cyane. Gukunda umwana biterwa, njye nkunda abana cyane. Mu busanzwe. Nkunda abana cyane, ni ibisanzwe nyine. Nubwo ntabwo mbizi nimba Imana izanamuma. Oya, izamuguha, humura. Ariko nyine kugira umuntu akunda umwana, yego, ntabwo afata umukozi wawe ujya umutuka, umuntu umututa, umubwira nabi, umwana wawe azamubona mukundi. Ntabwo bishoboka, kuko ababona uwo mwana wawe n'ubundi ni wowe wamubyaye, abavuga ati n'ubundi ni nyina uba uri kuntuka. Aho ngaho rero ntabwo mwajya murenganya abantu. Umwana nta bwenge aba afite. Na nyina ajya kugutuka, cyeka ari wa mwana mukuru wacapa urushyi akamenya ahantu. Wenda nk'umwana ufite nk'imyaka 10 wamukubita, ariko umwana w'imyaka 2, 3, ukwezi, amezi 8, ugasanga akana k'agahinja baragakubise. Ese wowe nzi ko uganira n'abakozi bo mu rugo, ni ikihe kintu gikunda gutera abakozi gukubita abana, cyangwa se umukozi ngo yishe umwana, cyangwa se umukozi ngo afata igikoma gishyushye akakimena mu kanwa k'umwana, cyangwa se umukozi afata amazirantoki akayahereza umwana, cyangwa se umukozi afashe umwana aramuturumbuje, ugasanga amubwira nabi, yirirwa agakubitagura, akana karamutinya? Biriya bintu wowe kuganira nabo usanga nyine biterwa n'icyo ugereranyije, bitewe n'uko muba mwaraganiranye n'abari abakozi, kugira ngo turebe ko nawe ari kubyumva afite abana nyine abamabuja cyangwa abadatabuja nyine ababosi babyirinde. Yego, murakoze cyane. Rero ukuntu abakozi bo mu rugo duteye, nk'ubu ngubu ujya mu kazi mu gitondo, uransize, ndakoropa, noza ibyombo, nkora ibintu byose nyine, mese nite ku mwana. Ya mbere y'uko ujya mu kazi waguze umugati. Uwo mugati tuvuge yuko ari bwa bupande pande buriya bwa noza penkupe. Yego. Ufashe imigati 2 urayimaye. Ntabwo ndinganije n'abo mu rugo. Ese muba mubona tutari abantu nk'abandi? Rero hari n'utawuguha. Yego, hari n'utawuguha, hari n'ubwo ubatekera umuceri wowe ukarya ibijumba. Urambwira uwo mukozi ko umufata utyo, wowe azafata abawe gute? Niyo mpamvu rero abakozi baba bafite ubugome, ugasanga uramusize atangiye gutura umwana umujinya, ugasanga atangiye kugabura umwana ibiryo bishyushye, ugasanga yamutwitse, yagize ibiki. Hariya abikoze aba yumva anezerewe muri we, aba yumva anezerewe nyine yihoreye. Akihorera ku mwana. Ubwo bivuze ngo biba byatewe n'amabuja, kutabaha ibiryo bihagije, kutabaringaniza n'abo mu rugo, kubafata nk'aho mutari abantu. Nk'aho tutari abantu nk'abandi. Nyine kudufata nk'uko tutari umwanda imbere yabo. Nyine kuba tubafasha akazi ko mu rugo, natwe ntabwo ari uko tuba twiyanze. Siko tuba tubishatse. Ntabwo ari uko tuba tubishatse nyine. Nawe wakora ibindi rega. Nawe wabikora rega, ubuzima bujya buhinduka. None se ndagira ngo umbwirire abamabuja, ubundi umumabuja agomba gufata gute umukozi we? Ugereranyije we na Nadia ndetse n'abandi muri kumwe, akenshi ibibazo ndabizi ko muraganira n'abakozi bagenzi bawe. Ese mubiganira mute? Ese uwumva ubundi ari cyo kintu mabuja agomba gukora kugira ngo umufatire neza umwana, cyangwa ufate ibiryo ntubiteke nabi nyine, nanjye ikintu kimwe ibintu byose nyine bifate nk'aho ari ibyawe, nk'urugo rwawe, wowe umukorera. Mabuja bagomba kwitwara bate? Yego, murakoze cyane. Abamabuja nyine hari ukuntu nyine mwebwe sinzi ukuntu nyine abamabuja bakoresha abakozi bo mu rugo, sinzi ukuntu baba bateye. Bahorana umushiya. Yego, ibyo bibaho mu buzima, kuko utamukanze nta kintu yakora. Nta n'icyo yakigezaho. Ariko nawe ugomba kumukanka, nawe nyine Okay, mwanga ko abantu babatuka cyane. Gusuzugura. Umuntu ugusuzugura. Abamabuja bo mu rugo barasuzugura cyane. Yego. Cyane, ariko Gute? Mu rugero ni ingero eshatu z'ukuntu ahantu wakoze bagusuzugura, uzima ari eshatu. Kandi z'ibintu nyine birenze ukabona umuntu aragusuzuguye koko. Hari ukuntu aza nyine, hari ukuntu abashyitsi binjira mu nzu. Yewe, njye nanga izina tantine. Ririya zina niryo rya mbere buriya mu bana yanjye mu buzima Ndabizi, kiza bwanjye. Warambujije. Nanga izina tantine. Ririya zina tantine niryo ribangamira abakozi bose. Burya ntabwo murikunda. Yego. None kuki ata umugani, kuki undi umuntu yita undi tante? Impamvu ryanga, mbwira. Ngewe impamvu ndyanga, hari ukuntu uba uri mu bantu, umuntu akaza ngo tantine, ego. Abantu bose bazi ko tantine ari umukozi wo mu rugo. Yego, aho ngaho bagusuzuguye cyane. Reka nkubwire nanjye nkongere akantu. Ubundi tantine ni umuntu uvukana na mama wawe mu busanzwe. Ubundi tuzi ko abatantine ari umuntu uba uvukana na mama wawe. Yego. Niko ubundi bisanzwe bizwi. Ariko abantu nyine kubita tantine, nemera ko bashaka nyine ngo kububaha, babasanishe nyine n'abantu batantine. Ahubwo ikosa njyewe nemera yuko ni uko ubundi ntabwo ufata umuntu uvukana na mama wawe ngo umutumagize, ngo umutuke, ngo umutoteze cyangwa ngo ugire ibintu bibi. Ahubwo abatantine bagakwiye kuba ari abantu bubahwa. Izina babahaye, uwo ni umwana wacu, izina babahaye ntabwo ringana n'agaciro babaha. Ni ryiza pe, ahubwo avuga ngo ntabwo kugira ngo nyine mbafashe abantu turi kumvikana. So ngaho mbwira, harabura ibindi bintu bibiri wari uri ugiye kumbwira. Okay, murakoze cyane. Impamvu rero iryo zina tantine turyangaga, mbanze mvuge kwako kantu. Ntabwo nyine bagufata nabi nyine, ntabwo nk'uko ubivuze, ntabwo nyine uko ryitwa nyine n'umuntu baryise ntabwo ariko bamufata. Yego, urakoze cyane. Ikindi kintu kitubangamira mu buzima, ikintu kitubangamira mu buzima ni nk'ukuntu utegura ku meza, ukumva ukajya kubona barakubwiye ngo jya kurira mu gikoni kandi urya ibiryo twasigaje. Yego, nka kuriya ufata umutantine ukamuraza mu nzu yo hanze, ntabwo aba ari byiza. Kandi ari umukobwa. Ntabwo aba ari byiza kandi ari umukobwa. Yego. Yego, ntabwo aba ari byiza pe. Ejo n'ejo bundi bamutera inda ukamwirukana. Kandi umuraza mu nzu kandi yo hanze. Umuraza mu gikoni mu nzu yo hanze, ntabwo aba ari byiza. Ejo ntabwo Icyo ni icya kabiri. Icya gatatu, hano wesuri. Wewe uvuga ibyo byose byagiye bikubangamira ngo aho wagiye ukorera hose. So nka kuriya rero n'ababosi tugiye kubigaho. Nka kuriya bosi azaza mu gitondo, umugore we araba atagushuhuje, ngo bite, atangiye yisekeshwa, Nadia bite? Ni nanjye nti ni byiza, wanyweye icyayi? Umugore ntiyabikubajije. Ni umugabo uri kubikubaza. Umugabo uri kubikubaza, wanyweye icyayi? Hafi ntacyo ndanywa, kiragenda bibiri, ugenda uze urire mu gikoni. Uwo mugabo abikoreye iki? Bivuze ngo Isaha. imbogamizi nazo ni iz'abagabo b'abamabuja banyu bababangamira. Yego, nabo baratubangamira. Abagabo bose ntabwo bateye kimwe, ariko hari abagabo babi, babi cyane. Buriya reka nkubwire, nimba uzi ko ufite umukozi mu rugo, jya wiha kuganira nawe cyane. Hari ibintu nyine biba bimubangamira ku mugabo wiwe. Unamwigireho Umugabo inshuti wawe, mukundana. Unamwigireho inshuti cyane. Ntabwo umugabo wawe wamwizera 100%. 100%, kuko ntabwo uba uzi ibyo akora n'uwo mukozi. Kuko ndabizi neza, abagabo akenshi na kenshi, abakozi bo mu rugo usanga bari kuba none se amafaranga Baradatse kunseka. nyine, ugasanga bibaye gutyo, ugasanga umukozi aryamanye n'umugabo, ugasanga nyine umukozi atangiye kugusuzugura. Kugusuzugura. Igihe uzabona umukozi agusuzugura cyane, uzajya umenya yuko hahiye. Hahiye. Urakoze cyane. So Nadia rero, turi tugana ku musozo, ndagira ngo nkubaze, ese ni iyihe nama wagira abakozi bo mu rugo? So urakoze cyane. Aho ngaho inama nabagira rero, mwajya mwiyubaha, mukamenya ko mwaje gukorera amafaranga, kandi mukamenya yuko mwaje kuyashaka mubabaye. Cyari kigoye, pole. Pole mwana, mukamenya ko mwaje kuyashaka mubabaye, muzi n'icyo muyashakira. Yego, urakoze. Ikindi kandi nyine kuriya babatuka, mukajya mwihangana nyine, nta Mwe kubitura abana. Mwere kubitura abana. Abana ntabwo baba bazi ikijya mbere. Kuko ari umwana w'imyaka 10 uri bucape urushyi, uri bubashe gutuma ikiyiko, aho ngaho wamukubita. Ariko nawe ujye wibuka yuko atari uwawe. Naho ngaho wajya mabuja yajyaza ukamumuregera, ukavuga ati umwana wawe yamusheje. So rero nimugakubita abana baba mabuja wanyu, mujye mubafata neza. Igise kiraryana, dore uyu n'umutwe ari kunyuramo. Nubwo kitararya. So nade rero turagira ngo ugire inama umwana w'umukobwa uri mu cyaro butuvugana, wifuza kuza gukora akazi ko mu rugo. Ese wabimushishikariza cyangwa wagira ikindi kintu umubwira, umukobwa uri mu myaka yawe? So njye rero ntabwo nabikwifuriza pe. Yego. Ntabwo nabikwifuriza. Ufite icyo ufite wareka kugakora pe. Ntabwo nyine nabikwifuriza, ntabwo nyine nakwifuza kuza kugakora, kuko turasuzugurwa cyane cyane pe, cyane. Ariko nyine ufite ubushobozi wabireka pe. Akazi ko mu rugo ntabwo ari keza, natwe tuba twarakajemo, ntabwo ari ukuvuga ngo twariyanze, ni ubushobozi buke. None se Nada, niyo nama wagira umukobwa uri mu cyaro ushaka kwiteza imbere adakoze akazi ko mu rugo, niyo nama wamugira, ikindi kintu yakora? Wowe uzi ubuzima bwo mu cyaro ukuntu buteye, urabizi ko harimo ubushuko byinshi. Ese niyo nama wagira abakobwa bifuza gukora akazi ko mu rugo ndetse n'abakarimo, kugira ngo wababwiye kutitwara nabi, kubaha, byo nta kibazo. Ndashaka kumenya umukobwa ubu ngubu uri mu cyaro wifuza kuza muri Kigali, inama wamuha, ndetse niba ataje gukora akazi ko mu rugo, ndetse no kuba umukobwa ushaka gutera imbere akaba umusitari nk'umuntu ukuriye, avuga ati nshaka kuba gukorana n'umumabuja umeze nka Jani, akaba yaneza imbere Imana yanjye akayizamura, cyangwa nanjye akanshyira muri video. Yego, iyo urababwira iki? Murakoze cyane. Icyo nababwira aho ngaho, umukobwa uri mu cyaro, ubu tuvugana, umukobwa uri mu cyaro, nimba uzi ko uhinga ukaba ukorera 800 yawe, fata 400 uyabike, andi ubwo nyine urayakoresha ibyo wumva ushaka gukora. Yego. So wirinde abahungu baza bagushuka bakubwira ati sheri turaguha 200 ujye kunywa fanta. No wapi, mubirinde cyane. Abantu bari mu cyaro ndabizi murahingira 800. So wajya ufata mu 400 cyangwa 500 ukayabika. Ufashe 500 ukajya mu itsinda, ukwezi kwajya kubara amafaranga 500 ku kwezi, wajya 15. Ni amafaranga menshi, 15,000. Wagenda ukaguramo ako gahene, ukaguramo utwo dukweto, ihene mu cyaro zazihendutse, n'utwo dukariso. Abahungu nyine bakareka kukwanjama cyane. Buriya n'umuhungu iyo abonye nta kintu ufite cyangwa utihagararaho, arakwanjama cyane, arakwinjira cyane. Murakoze cyane Nadia. Ese Nadia, nagira ngo tugana ku musozo tunasezera abakunzi bacu, mbibutsa yuko this is Jane Wigs, Jane actress, nkaba nanacuza amawigi ku bantu mwifuza wigi, ndazifite z'ibihumbi hari kuri 15, abantu cyane bambara za wigi za naturere, hari wigi za human, hari wigi za zisanzwe za synthetique, hakaba hari na wigi z'amakupe ndetse n'amabande. Nimero yanjye ni 078 44 75 998, mujye muza mbahe amawigi nanayikuderivaringira mu rugo rwawe. Aha turagana ku musozi, reka tubaze Nadia ikintu kimwe. Nadia, ubundi muri ubu buzima wifuza gukora iki? Akazi ko mu rugo ndetse n'ikindi kintu cya mbere wakora? Muri ubu buzima Mana umfashije nkareka akazi ko mu rugo, njye mba numva nakina filime. Wakina filime? Gukina filime se urabizi? Urabizi neza ko ubizi? Ndabizi. Abantu bari kureba bari kumva umwana uri gusakuza ni umwana wanjye, ubu yashyushye yabonye tantine we. Ndakubaza, uzi gukina filime? Yego. Neza? Yego. Gukina filime urabikunda cyane? Yego. Okay. Imana izagufashe uzabigereho, nanjye nzagera ngerageza ndiko hari abantu bagusabira akazi ko wabishobora, sibyo? Yego. None se Nadia, Nadia ubundi ukunda uyu mukinnyi wa filime mu Rwanda. Noneho Nadia, twagira ngo tukubaze tutarasoza, ese ni uwuhe muhanzi cyangwa ubundi tujye mu bakinnyi ba filime, kuko ibyo dukora cyane, niwe mukinnyi wa filime kazi ukunda ukina uvuga ati kabisa? Murakoze cyane. Umuntu nkunda, Mana yanjye, ngiye kuzasara, numva uzi ko ntanga bibiri bya buri kwezi kubera we. Inde? Nadia. Tumuvuge? Muvuge. Ni Jane. Nadia aramfana we, Nadia aramfana. Uranshimisha mu buzima. Yego, chérie, Ni ukuri merci. kw'Imana. Merci, chérie. Ndishima. Asante. Nkorera utuntu nkumva ndahwereye. Ehe, mu bagabo? Mu bagabo nkunda Mudugudu. My pupo. Yego, My ruda, my baby, rahira. muri ubu buzima. Okay, so rero Nadia, Imana ibintu byose wasabye Imana izabiguhe. Tugire inama y'umunsi, duhe inama y'umunsi. Imana y'umunsi ajya ni Inama y'umunsi nyine, inama yo mu buzima umuntu yagenderaho muri ubu buzima. Aho ati Nadia, hari ikintu yigeze kutubwira nyine, hari ibintu umuntu avuga, hari nk'inama uha abantu muri rusange, utanga inama muri rusange ati muri ubu buzima ujye wirinda ibi n'ibi n'ibi kuko nyine ibintu nk'ibyo byo dushaka, hari inama dukeneye. Muri ubu buzima rero, mujye mwirinda abantu nyine babashukashuka, abantu baza kubabeshya bafite amafaranga, bafite ibiki. Mujye mubirinda. Kandi nyine mwirinde ibintu byinshi nyine, ibintu byabateza impanuka, ibintu Amen. byatuma nyine Nadia, arakoze cyane kubana natwe. Ninjye Jani niwe wahostinze Nadia. Nadia, wakoze cyane kutubera umutumirwa. Sezera abafana bawe. Bye, ndabakunda cyane. Sawa guys, murakoze cyane, love you. Mukore share, comment, like, kandi ndabakunda cyane cyane cyane. Umuntu wese uzi ko akunda Jeanne Claudine Matibori, ndamukunda. Umuntu wese uzi ko akunda Nadia nawe, natwe turabakunda cyane. Umwana muri murebe do, murebe umwana wanjye ukuntu ari ase mwarebamo, ntabwo mwarebamo. So Nadia, urakoze cyane, sawa.